Nyakubahwa Ambasada ya Tanzania mu Rwanda, nyakubahwa bayobozi mu nzego bwite za Leta no mu bikorera, bashyitsi bahire, bakunzi ba Rayon Sports, bafana ba Rayon Sports, namwe mwese mwaje ngo twifatanye muri ibi birori, ndabaramukije kandi mbahaye ikaze. Mbere na mbere munyemerere dushimire nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame uruhare rwe ntagereranywa mu gushyigikira no guteza imbere umupira w'amaguru, haba mu gihugu cyacu, mu karere, muri Afurika ndetse no ku isi. Ndashimira abayobozi bose bayoboye umuryango wa Rayon Sports mu bihe byatambutse, uruhare rwabo mu kubaka umuryango wa Rayon Sports ukaba ugeze ahashimishije. Ndashimira Federasiyo y'umupira w'amaguru mu Rwanda Ferwafa ku bufatanye bwiza n'imikoranire myiza dufitanye. Ndashimira kandi Rwanda Premier League ubwitange, imbaraga irimo iragaragaza ngo twubake umupira w'amaguru. Ndashimira abaperezida b'amakipe bagenzi banjye mwaje kudushyigikira kuri uyu munsi w'igikundiro, ba perezida ba za fan club zigize umuryango wa Rayon Sports n'abo muyobora, baba abari mu Rwanda cyangwa abari mu bindi bihugu, ndabashimira cyane, muri ab'agaciro, ni mwebwe umuryango wa Rayon Sports. Bakunzi, bafana, abashyitsi mwaje kwifatanya natwe kuri uyu munsi w'igikundiro, ndabashimiye. By'umwihariko turashimira abafatanyabikorwa bacu ku isonga, hari Skol ituba hafi kandi ikora ibishoboka byose ngo Rayon Sports, ekipe y'abahungu n'ikipe y'abakobwa zitere imbere. Ndashimira akarere ka Nyanza ari naho ku gicumbi cya Association Rayon Sports. Ndashimira kandi Arnaid Iterambere Fund, Canal Plus, Top Life, Tap and Go, Pesa Collection na Zirionaiza. Mwese turabashimira cyane inkunga yanyu n'ubufatanye bwanyu na Association Rayon Sports. Nk'uko rero bimaze kuba umuco mu muryango wa Rayon Sports, buri mwaka mbere y'uko umwaka w'imikino utangira
dutegura ibirori nk'ibi twerekana abakinnyi tuzakinisha ku makipe yombi nk'uko mwabibonye tukerekana staff technique ku makipe yombi tukerekana kandi tugashimira abafatanyabikorwa bacu tukamurika n'umwambaro tuzakoresha muri uyu mwaka. Before I conclude my speech, allow me to address my special and sincere thanks to our sisters and brothers from Tanzania, as well as to my colleague and brother, the CEO of Azam Football Club. Thank you for accepting our invitation and coming to be together with us in this ceremony of Rainsport Day. This is the beginning of a long journey between Azam Football Club and Rainsport Football Club. We assure you our support where is necessary. I wish you all the best in Rwanda. Mes sincères remerciements sont aussi adressés au groupe SCOR ici présent, le directeur général, M. Eric et les autres. L'association Rainsport salue chaleureusement notre partenariat et nous sommes déterminés à défendre vos intérêts. Merci. Nifurije kurebu mukino mwiza. Enjoy the game. Je vous souhaite un très bon match. May God bless you. Ariko munyemerere hari umushyitsi shaka gura impano. Please come.